You ever see the first sentence of a text message and then just be like, I don't have time for this shit. Yes, nongeye kugwikaza cyane mukunzi Rwanda trends dukurikira umunsi ku munsi gatano ku kandi nakubwira ko ari amakuru y'imyidagaduro tugenda tukugeza ahanga ariko ikintu kituzanye kakanya ni bamwe mu bantu batarasobanukirwa ibiri kujya mbere hagati ya couple yitwa Nishimwe Naomie nyaminga wa Rwanda 2020 ndetse n'uwitwa Michael Testify. Hari mu kwezi kwa gatatu ku itariki 24 nibwo hagize gutya hakaba ubukwe bw'uwitwa Kelly asezerana na second lieutenant Nsengiyumva David. Aka kanya hari amakuru akomeje kugenda yumvikana mu matwi y'abantu ati Naomi afite ubukwe, abantu bakagenda bivuga uko babyiboneye cyangwa se uburyo babishaka. Ariko aka kanya tuzanye bimwe mu bintu bigiye kukwereka uburyo ubukwe burimo burategurwa mu mw'ibanga rikomeye. Mu minsi itambutse twajye tubona Naomi yagize gutya ajya kubatizwa ndetse n'ibindi bikorwa bigaragaza nyine umuntu urimo aragenda aba mukuru, niko nabyita. Kugeza kuri ubu mu minsi itambutse twumvise amakuru atubwira uko account ya Naomi yagize gutya ikaba yavaho, ariko Naomi niwe wabikoze ku bushake ayikuraho. Akimara kubikora abantu bibajije ikintu cyabaye, yibaze bati Naomi baba mutwari account ye cyangwa se hari ukundi kuntu byagenze. Ariko ku makuru hari bivugwa ko uwitwa Naomi yaba yarabikoze ku bushake bwe, ariko hari ikintu kiri kujya mbere hagati yo kuba yategura ibijyanye n'ubukwe bwe na Michael Testify. Mw'ibanga rikomeye nkubwira ngo ni mw'ibanga rikomeye ubyumve gutyo, kuko ni kimwe mu bintu abantu benshi batari basobanukirwa. Urukundo rwabo bundi rwamenyekanye mbere yuko haza inama ya Cogamu, nibwo abantu babimenye kuko hari mu kwezi kwa kabiri abantu byibuka neza history twabagejejeho ibijyanye n'urukundo rwabo uko rwatangiye kugezana n'ubu ngubu tukomeza kugenda tuba updating uko bigenda byisumburaho. Katugaruka ku bijyanye no kuba nyuma y'ubukwe bwa Kelly bwararangiye abantu ndetse na Michael Testify yarahari ngira ngo ikure amafoto ayo ngayo n'amwe mafoto yafashwe muri ubwo bukwe. Ariko nyuma yaho gato hari story twabageje tubabwira ko arimo aritegura nawe kuba yakora ubukwe, ndetse hari namwe mu magambo yagiye atangaza ku bantu bari mu bukwe bagiye bumva agenda avugira mu gikari. Kugeza kuri ubu Michael Testify uri i Kigali na Naomi nawe ukomeje kugenda se naho yihisha itangazamakuru ndetse na social medias, ni imwe mu bintu bikomeje kugenda bitungura abantu benshi. Mu minsi ishize yakoze live abantu baramubaza se ufite ubukwe na Michael Testify, ati byo ngibyo nta bihari ahita narakara cyane, ni ibintu atashatse kugira ngo ahishure. Ariko ikiri kujya mbere ku bantu bazi cyane cyane abakobwa b'inshuti ba groupe bita Mackenzie ndetse bafite n'inzu itunganya imyenda bayita Zoe, aka kanya nakubwira ko bo bafite amakuru neza ko uyu mukobwa ari gutegura ubukwe mu ibanga rikomeye. Ni ubukwe bushobora kuzaba urimo abantu bakeye nkuko nawe ni umustari kandi n'uyu musore mu fiance we nawe ni umwe mu bantu bamaze kumenyekana mu gihugu, dore ko ni kenshi bakunda kumubona hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi cyangwa se hirya no hino, dore ko aherutse no kugaragara mu mafoto ya nyakubahwa perezida wa Rwanda ari muri Zimbabwe sinzi cyangwa se mu bice by'amajyepfo ya Afurika, dore ko nawe ari umwe mu bashoramari bakunda kugenda rwose bajya hirya no hino ku isi. Ariko ikintu nakubwira kuri ibijyanye n'ubu bukwe ni uko uwitwa Naomi mu buryo bwo kubikora mu ibanga rikomeye, dore ko group ubundi ni abakobwa bagera muri 5, ariko ikikubwira neza ko ibintu byashyizwe ku rundi rwego ni uko uwitwa Naomi ari kwirinda kuba yajya ku mbuga nkoranyambaga, nayo mpamvu yafashe umwanzuro wo kuba yakuraho account, ariko akaza kubona ko byabaye too much aho ibitangazamakuru byose bibiza bivuga ati rwose ashobora kuba arimo aritegura ubukwe, yabonye ko abantu batangiye kumuvumbura akawunti barayigaruye. Ariko kugeza isaha amwe mu ma live yakoze, dore ko ku munsi w'ejo yagize gutya yatangira gukora live agahita avaho ku kanya direct, abantu bahise bibona abantu mubona notification z'uyu mukobwa ku mbuga nkoranyambaga ze mwarabibonye yese avaho direct, ariko hari ikintu cyese kigaragara cyerekana ko uyu mukobwa hari gahunda idasanzwe yarimo arategura. Gusa nanone kuba abantu barakomeje kubigaruka bavuga ati se kubera iki uyu mukobwa yakomeje kugenda akomeze kugenda yihisha itangazamakuru ndetse na zimwe mu mbuga nkoranyambaga ze, ku
ku munsi wejo yagize gutya afata video ari kumwe na Michael Testify ni aherekesha indirimbo ya Darasa na bien ubundi ndirimbo bayita Nobody arangije afata kamwe mu gace k'indirimbo kavuga kati ndasenga cyane ngo ntazirengagiza nta numwe unkunda nkuko ubikora mu mashusho yabagaragazaga bombe babonaga ko nyine bari bari kumwe babyina byari bihe bidasanzwe nyine ubona ko ari abantu bakundana abantu bavuze ati byanga bikunda uyu mukobwa hari ikintu abasobanuye yanga gusa Michael Testify ko abantu bakurikira imbuga nkoranyambaga ze ntabwo akunda kugaragara cyangwa se yapostinze ibijyanye n'ibiri kuba cyangwa se nibihe arimo ariko Naomi nta navuga ko nta byumweru bibiri bijya bicaho adakoze live akaganira n'abamukurikira rimwe na rimwe abantu benshi bakunda kujyaho bakamubaza ibibazo bijyanye na Michael Testify rimwe niwe akabasubiza dore ko no mu minsi yashize ubwo basohokaga bagiye Dubai abantu bavuze ati basanga yateye ivi ariko ubundi ku bantu bazi uyu mukobwa ngo ni Ishimwe Naomi ni umukobwa utajyuhisha ikintu cyamunejeje anshaka kuvuga iki kubera kuyeho Instagram ye bisa naho byamubangamiye akongera akayigarura ariko kumbwira ngo bamutereye ivi akabihisha guys ntago bishoboka ashobora kubikora ubwe ariko sinzi niba Martha bari abavandimwe be ba Kelly urabona iri mackenzie yose bose ntago hari kubura mu numwe ubigaragaza kigaragaza nuko imyiteguro yabo y'ubukwe yo irarimbanyije nyuma yaho haje kugaragara amwe mu mashusho bari kumwe mu bukwe bwa Kelly ndetse Naomi yaje gutangaza umwe wa noye hafi ye hari amagambo yavuze bigaragaza ko nawe uyu mwaka ushobora kuza kurangira nawe yerekanye ibijyanye n'ubukwe bwe cyangwa se process y'ubukwe bwabo hari intambwe yamaze gutera hari abaminsi benshi bategereje kugira ngo tuzarebe ubukwe bwabo barahari bo rwose dukomeje kugenda tubona so uyu Naomi wenyine mwibuke neza n'uwo yitwa Prince Kid na Elisa nayo byabonye vuba cyane kuko tumaze kubona ibijyanye no kuba barasezeranye imbere y'amategeko abantu benshi rwose barabyishimiye cyane gusa uyu Naomi nawe mu bijyanye no kuba yakambikwa impeta anytime turaza kubona ikintu kigize gutya ngo pa twumve nyine bibaye kuko ni kimwe mu bintu abantu benshi bategereje kuko Naomi ari kugerageza kubigira ibanga rikomeye cyane kuko aramukunda pe ndetse na Michael Testify aramukunda mu buryo bugaragara kuko nawe yabyitangaje ati ndasenga cyane ngo ntazirengagiza nta numwe nkunda nk'uko ubikora urumva iryo jambo aba yarengeje urumva ni kimwe mu bintu abantu bakomeje kugenda bavuga ati kabisa uru rukundo rwanyu ni kimwe mu bintu bikomeje kugenda bitubera icyitegererezo nk'uko ubibonye neza mu makomenteri abantu bagiye babigaragaza abavuga ati rwose mwe murakundana turabizi neza ahubwo ni ikihe kintu muraza kutwereka uko byanga bikunda ari amwe mu mapost yagiye akorwa hari umuntu wigeze kugira gutya avuga na Michael Testify yari biciye ku kinyamakuru igiye ni ifoto y'uyu musore be bapostinze none avuga nabi kuri dreads uwitwa uyu mukobwa ngo ni Naomi yaravuga ati ibyo ntibikureba ntiziri ku mutwe wawe urumva ari proud nanone akaza kugaruka ku bijyanye no kuba akunda gukoresha indirimbo ye ya mpostinze yabivuga yarango namwe mu mafite ugende ubona uburyo agenda yikora utuntu nyine ubona ko ari ibintu bishimishije kandi abantu benshi bakomeje kugenda agaruka avuga ati kabisa uru rukundo rwabo dutegereje kuza kubona imbuto igiye kuvamo mu minsi iri imbere gusa kugeza izi saa icyo nakubwira ku bijyanye no kuba uyu mukobwa akomeje kugenda akora ibikorwa bye bitandukanye bijyanye no kuba ari nyampinga w'u Rwanda ni bimwe mu bintu abantu batari kubona yabaye nyampinga w'u Rwanda 2020 ariko kuba bavuga ati ni ikihe kintu aka kanya twavanga arimo arakora kigaragara cyangwa se kigaragara buri muntu nk'umuntu ufite brand ikomeye nakiri kugaragara ariko icyo nakubwira nuko ari umwe mu bakobwa bagize itsinda rya Mackenzie bakunda gusubiramo indirimbo ndetse akaba ari n'umukobwa wakoze cyane muri sosiyete MTN dore ko abantu bamwe bagiye bakomeza kuvuga ati umukobwa kubera aturutse muri MTN ngo niyo nyine ni ibintu biraho ngaho bya gusa bipuze zakomeza kugenda zicicikana hanze ariko aka kanya nakubwira ko ibijyanye n'urukundo rwabo no kuba barwa updatinga rukava ku ntera imwe bajya ku rundi ni kimwe mu bintu gikomeje kugenda kivugisha abantu batari bakeya ariko uwitwa Naomi we akomeje kugenda abera ibamba abantu bakomeje kugenda babazana ibintu uko bitari ubwo nakubwira ngo kuzana ibintu uko bitari ntago bari gushaka kugira ngo
we agaragaze ibijyanye n'urukundo rwe cyangwa se ibijyanye no kuba yakitegura ubukwe. Ariko ni imwe mu bintu abantu bakomeje kugenda bashimangira bavuga ati rwose uko byagenda kose tuzi neza ko mu minsi iri imbere ugiye kutwereka ibyo tutigeze tubona mu maso yacu. Nkubwira ko ikintu cy'ingenzi wamenya nanone mbere yuko turangiza dusoza iyi nkuru nuko uwitwa Bruce Melody ndetse n'uwitwa Harmonize bamaze gusohora indirimbo yabo bayita Zanzibar, nayo wanyurikiraho ukaza kureba ukiherijije ukareba n'uburyo ibintu byari bimeze. Na album ya Tom Close ikomeje kugenda ivugisha abatari bake hirya no hino, nayo wanyurikiraho kugira ngo wongere urebe duteze imbere umuziki wacu kuko nta wundi muntu uzabiteza imbere atari twebwe. Thank you so much, nizere ko dukomeje kugenda tubana gatanu kuri gatanu. Ibindi turaza gusubira mu kanya, tubafite update nyinshi dukomeje kugenda tubagezaho. Nizera ko ibihe bikomeje kugenda bikubera byiza kandi ukomeze kugira icyumweru cyiza.